yasashimwe cyane bene data nongiye kubasuza kandi mbifuriza amahoro n'umugisha by'Imana nongiye kubifuriza kugubwa neza muri aya masaha amasaha y'umugoroba aho abenshi barimo baritegura kuruhuka birumvikana kugira ngo bitegure kuzajya mu mirimo ejo ya nifuje rero kugira ngo dufatikanye isengesho ritoya kandi rigufi kugira ngo nibura ndusheho kubarageza Imana kandi ndabizi neza ko namwe nimukora isengesho muza kundageza Imana Mana nziza mani gira neza se umwami wacu Yesu Kristo ushimiye neza yawe n'ubuntu bwawe ushimiye imbabazi zawe n'imbaraga zawe ushimiye kuri umukozi umuhanga wabanye natwe mu bihe byatambutse ariko kugeza isaha turacyahumeye ku mwuka wawe mwami izina ryawe rishirwe hejuru mana nkweretse umuntu wese uri uwiteka mana nyiringabo muri iki gihugu cy'u Rwanda nkweretse umuntu wese uri muri Afrika nkweretse umuntu wese uri mu migabane itandukanye ize isi kugira ngo ubane nawe kandi umugirire neza by'umwihariko mwami mwiza mwami amahoro ndakwereka abarwayi reka data wera imbaraga zawe zikiza zibasange zibamanukire mu izina rya Yesu ndakwereka impfubyi n'abapfakazi badafite kirengera reka barengere ndakwereka abababaye reka ubahe umunezero no kugubwa neza uwiteka mana nziza urwanye ibirwanya burumwe wese ibihiga burumwe wese mu izina rya Yesu Kristo ariko by'umwihariko umuntu urimo kunyu musabiye amahoro musabiye umutekano musabiye kugubwa neza mana urwanya ibimurwanya uhiga ibimuhiga kandi ubohore bimuboshe umwigaragarize nk'Imana ikomeye kandi nk'Imana isumba byose reka mana nziza mana igira neza icyakwifuza hakibone icyagukeneye hakibone urwanya ababishabe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti indwara zose yabarwaye zikurwe mu izina rya Yesu ibibazo bye byose bikurweho ibyifuzo bye bisubizwe nawe urakoze mana nziza urakoze mana igira neza umuntu rukunyumva data werere kumuhe kunezererwa reka umuhe gusoza uyu mwaka mu mahoro mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti urakoze rero mana nziza urakoze mana igira neza urakoze mana isumba byose urakoze kugiye kumwigaragariza muri iri joro urakoze kugiye kumurinda muri iri joro mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mana nziza mana igira neza rero reka data wera wongera umuremere data wera mwami mwiza ibyishimo umuremere amahoro umuremere kugubwa neza izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti urakoze romana nziza urakoze kugiye kumanukira burumwe wese urakoze data wera mwami mwiza kugiye gusanga burumwe wese izina rya rero rihabwa icyubahiro ndakwereka data wera mwami mwiza urubyiruko rw'u Rwanda reka data wera urusange urugirire neza kandi urwiteho mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti urakoze romana nziza ngakomeza ugubwe neza data wera kuko mwami mwiza mwami mahoro tuzi neza ko turi mu ruhande rwawe nta mubisha nta nansi nta gikuba nta n'icyatuhagarika umutima cyose mana nziza rero ngakomeza ubane na burumwe wese kandi umwigaragarize mu izina ya Yesu Kristo w'i Nazareti bene data rero reka mvuge ngo mugire umugoroba mwiza reka mvuge ngo mukomeze mugubwe neza kandi mana ikomeze ibigaragarise muri uyu mugoroba mu izina rya Yesu amen.